Hey, what's up guys? This is your girl Jessica. Muri studio yacu tukaba turi kumwe n'abatumirwa bacu babiri, umwe akaba yaramenyekanye cyane mu mavideo y'abahanzi bagiye batandukanye. Ikindi tumuziho ni uko akunda gushira amafoto, ya mafoto bambaye ubusa ku ma social media. Ushatse wamwita Slay Queen. Tuguhaye ikaze. Time for music. Murakoze, nitwa Bad Bitch. Nkaba mba i Nyamirambo. Heavy kick. Murakoze, amahoro y'Imana abane namwe. Nitwa Yesu Ashimwe, nkaba nsengera mu itorero rya Gatunabwenge. Topic yacu y'uyu munsi ikaba ari ku bed the bed, igiye kuza kuvuga ku berekeye aba Slay Queen. Aba Slay Queen, yeah. Turashaka tumenye ese kuba umu Slay Queen mu muco nyarwanda birakwiye? Toka shetani mu izina rya Yesu, izo ndaya zirakajya mu muriro wa gehinomu. Indaya nawe. Ntabwo kwitwa Slay Queen bivuze kuba uri indaya. Please kurugutura amatwi yawe nkubwire neza, kandi mujye mureka gucira abantu imanza. Ntabwo ari kugucira urubanza, ibyahanuwe bitangiye gusohoka. Mu Byahishuwe igice cya 3 umurongo wa 1 haravuga ati: "Yesu, nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'ukuriho, nyamara ukaba uri intumbi." Ntiwatubwiye ko witwa nimba ari Bad Bitch, nimba ari Bad biki? Cyane rwose, nitwa Bad Bitch. Ubwo uri indaya mbaya. Unyita indaya se wari wambona ndyamana na so cyangwa na so wanyu, cyangwa hari uwakubwira ko yandyamye hejuru? Ibyo kukurara hejuru ntabwo byemewe. Kararera ubundi ubundikiye amahuri. Shyiramo ikinyabupfura mukobwa. Tukuzubura nka rusange. Oya oya oya, murekere aho, murekere aho, mureke kurengera, mureke gutukana. Okay, reka nkwibarize, eh? Wahoze uhakana ko aba Slay Queen atari indaya, eh? Uriya wirirwa ugenda hariya kwa Diamond kurarana nawe aba yagiye gukora iki? Naho abandi birirwa bagenda bazunguza ngo baryamanye n'abakunzi babo ku mateleviziyo baba bari mu biki? Kandi nawe urimo. Hari video washize hanze uvuga ko uryamana n'umukunzi wawe, wabyibagiwe? Ibyo se hari ibirenze? Uracyahakana ko utari indaya? Umuhungu mukundana ni umugabo wawe, mwarasezeranye. Ubu nimba buri muhungu wese mukundana muryamana, ubu ni ukuvuga wabaye iki? Akayunguruzo na korozwari. Mbwira, ni abahungu bangahe mwaryamanye? Vara nawe, nimba bose mwararyamanye, ubwo uri umugore w'abagabo benshi. Umugore w'abagabo benshi aba ari iki? Mbwira, mbwira, kutambwira. Indaya. Sinabivuze, Slay Queen ni indaya. Ahubwo tureke kwigira gutyo, turebe ukuntu twateza imbere igihugu cyacu. Ibintu byo kwifata ngo tugiye kwigira aba Slay Queen, muze tujye mu rusengero dusenge, twubake, dukure amaboko mu mufuka, dukore. Murakoze cyane, murakoze cyane. Bad Bitch, Yesu Ashimwe, turabashimiye cyane ko mwitabiriye kino kiganiro cyacu. Namwe mwese mwari muri kumva, mwumvise ibyo batubwiye, turabashimiye. Don't miss iki kiganiro, kizaza gicaho buri munsi. Peace, peace, peace. Wine and a girl, baby, that's how we the top it. Oh.